Ni karibu. Mu nzu iwanyu mpaheruka kera. Jya ukunda kuhaza se? Narahaje rimwe. Ubwo nari nagiye ku ishuri. Birashoboka. Eh, bari bimeze neza. Urebye turi aho. Kongo yagiye he none? Nsanze agiye guhaha. Namuhamagaye no kuri telefone ntamubutse, niba ari ukwanga kuyifata. Telefone yiwe yayitaye, njye nahoze nyumva isoni ndayihorera. Ngo birashoboka. Ahubwo mboneyeho, hari akantu nshaka kukubaza. Jewe se? Buriya Kongwe si inshuti yawe magara, ntunsige? Kongwe ni inshuti yanjye kuva kera. None se wagusaba serivisi wamufasha? Serivisi imeze gute? Urabona, nifuzaga ko Kongwe yava mwa runo rugo kubw'umutekano we. Avemo hano? Ni wowe ubishaka cyangwa n'umuryango wose? Ese ntimuganira? Ntabwo yakubwiye ikibazo kiri mwa runo rugo? Hari igihe tuganira, ariko urabizi ko twe tuba tuganira ibyacu. Hari n'ibyo yaba ambwira, ariko we ufise impamvu utuma yava hano. Nyine urabona mwa runo rugo hari ibintu bari gushinja Kongwe, ariko ni njyewe uzi ukuri. Ndagerageza kukuvuga ntibanyumve, bakambwira ngo ninceceke, ariko nanjye nabireba nk'umuntu umaze kuba mukuru nkabona bizamubyarira kabutindi. Mbona icyabakiza rero ari uko yava mwa runo rugo ibintu bitarakomera, kuko harimo no gufungwa. Ukamushyira mu kasho? Ntibyoroshye. Ariko uriya muhungu wacu, je uriya ndamuzi neza, twarakuranye igihe kinini, twabanye no kwa nyokuru wiwe, ntuba ko tuzinanye. Ko rero hajyemo n'ibyo kumushyira mu kasho, byari ikibazo. Nyine niyo mpamvu ngira ngo umutabare amazi atararenga inkombe, kandi buriya baca umugani ngo akiziritse ku muhoro gasiga kawuciye. Fatiranya. Bikira Mariya mawe! Sha, wowe urabivuga nturabibona. Ibaze kuba urugo rwose rugushinja kandi rugushinja ibinyoma, uzi ko n'ibimenyetso babigaragaza bakabyerekana kandi ari ibimenyetso by'amafuti. Okay. Jewe hari ikintu Kongo yigeze kumbwira, nari musanze hano, arambwira ukuntu hano iwanyu bose bamufata nabi. Je Kongwe ndamubwira rero, Kongwe, niba ubona hano bigenda nabi wazaje mu rugo, ariko Kongwe ntiyanyumva. Mu kutanyumva ndavuga ati ubwo afise impamvu izatuma atava hano, kandi nawe urumva ko umbwiye ko ushaka kuhava hano. Cyane. Urumva ni ibintu bibiri. Jewe rero ikintu nakora ni uko yabye, ni uko namubwira akaza, ataza nkamureka. Ubwo ni ukuvuga ngo tuzadukaraba imbere yiwe naramuka abyanze. Gusa wowe mfasha umujyane ahantu uba. Kubera hari ibintu mama we yigeze kumbwira, nyokuru wiwe. Ubwo urumva rero ntabwo natuma bamushyira mu kasho hano. Mbabarira umfashe, ndakwinginze. Nose abasaza ryari? Je kuko nashaka guhita ntaha. Ahubwo byaba byiza unamujyanye none, gusa nuko atari kubyo, njye nabimuganirijeho yanga kubyumva.